Seri maze iminsi mumporera. None ikibazo mu ngubise umusubirizo. Yo yaro muzo. No se se mari kwa gatano rugitwa. Yo ku magi ngeze mu bana. None no kurukano kana musawa. Ese bawe rekano kana kuno basa. Sinzobe bitira wiro bavu. Nange nisanze ntya. Bino rero. Mino ngukubita kade ariko nawe urumva tutazara. Amba bumbe ko. Niza na byano bya bya wa muyo. Yata ni socya ni gende. Oya kuza na tande tama muyo. Je da byoroheza ma. None no kuno ari wambaye neza ine. Bya magi by'ibi. Kusiga uri pasta. Pastras. Gendimo. Okay, ndaje. Amavuta. Ndaje. Urumva bimeze bite? Ntako biri. Hano hari udukoresho nateguye urumva kubera twaganiriye tugiye kuryama se happy urumva hano twaganiriye neisara yatwakije urumva hari udukoresho nateguye turi udukoresho dushobora kuza kudufasha mu bintu bimwe cyangwa ibindi keretse wongeye uka banza ubanyere bunyerekera abanyarwanda udukoresho turi hano natuse n'utwikikane utu dukoresho ndaza kugufasha kuturambura mwereke wagwana nushaka nawe wabunarambura herega si igitangaza nawe kumwe nagiye na mashuka nabirenze sasa twakomeje kuganira ku bintu by'aba papa sibyo there yandi kuni meze nazanye umwana yisa se nazanye umubebe twa neisa urumva umbebe ndashaka ko nk'umupapa mwiza sibyo mukuzanira ukamuheka waje wallo ukamuheka batwikiriza umwana nyuma yo kumuheka agashuka ko kumutwikira sibyo aka ngaka ni ikigoma bahekesha bebe uno bebe yitwa Neisa sikumva bini ubwo ariko subwe bini bitatari mana mu bebe mana ahubwo dore narwo ni mu guterekera dore ndaguterekera hano urumva akira wirwaneho je sais pas comment tu vas le faire ariko Ni wewe.
mama ni kocha urumva rero nibesha karira nahano araga pampa ugomba kumuhindurira bibero ye ubanza nse ndabamazi no guheka kibazo bibero wa bishop yayishizemo ya yindi igezweho itwa ngo ikiture ya yindi igezweho itwa ngo iki United kubadit wewe ugomba kumupapa mwiza hindukira n'inyoma nabwo nakaguru nakaguru aha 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 ego urufuka abana batagi urufu kintu tanye gukora nga urufu bashaka ko none yo Dani gira ibyo ukora nubiru ego yes mumundiraga photoshop tamwa kashora sha muzenguru papa ne akandi kantu koroshye nshaka urumva ngurabereye bro byarimbe ngo twibagiwe igikapu yewe wagiye igikapu cy'umubyeyi yiwe ariko igikapu ntacyo namuzaniye agapampa ahubwo turi ki noneho nyuma y'ifoto ndashaka umuhindurire pampa umuhindurire pampa urumva umwana uvuga ngo Dani nyuma kwinanirwa ariko se nibatangiye guhamagara bihore nibanze ukora akazi Ibara ntabyo ndi ahubwo salama ariko agahekura twitse hindukira turebe genda ukubita umwana kubi ririmbira umwana so umwana yari kurira ariko nuba muri imbere ni ukuri ko imana aririmbira umwana usiko yaririmba yabaye urumva yanze gusinzira aracyari betse murebe usiko akiri maso muri imbere mu kubitira gakantu kakari ntayo nzi Jacques nommez-vous tugomba kwigugira umuco mwiza wo kugira uruhare mu kurera abana bacu ubu ngubu yinitize nguhaye uzi kano kana murasa ariko wakabonye oya jane aba kwa gatano fraya ya thank you so much reka dushimira abantu bose DJ Trick ariko tukinagwa mwambitse pampa ariko ntabwo byo wabishobora pampa se reko ubu susi kwimwambika niba se rwa nziko wambara Thank you so much. Reka dusubire ku munsi waje take over ingi abantu muhereza ama video mufate amafoto. Tuvu mwana arize umukuye mararira. Mwambike pa. Akoze mara. Day 1 after a couple weeks he started crying. This is pretty much all day long. Iri afoto wanze gufata. Dehe.
Eme mufatire ano ni kuambika papa. Skyoji! Just unexpectedly, spontaneous. Really doesn't have any talk, sing, on your face. Ngo ngina na icecekere bamaraje niko bavuga. Niko bakandikiye. Ahichi! Ahichi! Nikari kuambikira na papa. The crying started. No, it was when she's in the room. I said, Buzino could jump because I told Kumgi. I didn't say a car, but I want to get the salad tricky. Liquid in that tricky. Nisa, Nisa, check out. The crying started like day one after. The crying started like day one. Bye bye, bye bye, ciao ciao. He started crying the day and then. Go! Ese wari uzi ko nawe watsinda igitego cy'umunsi wegukana kayabo kabarirwa mu mamiliyoni kuri tike yawe ku mafaranga 300 gusa ukanda kanyenyeri 240 urwego cyangwa usure wa eshatu akadomo inzozi loto akadomo rawa wanasuru mu agent wa inzozi loto ukwegereye inzozi loto tsinda dutsinde